Aha ni mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Musambira. Humvikanye inkuru itari nziza. Aho umugabo witwa Hakizimana Celestine ufite imyaka 45 y'amavuko yatawe muri yumbi akekwaho kwica umugore wa Munizi. Amakuru y'urupfu rw'uyu mugore witwa Ganyirantezimana Donata na uri mu kigero cy'imyaka 45. Urupfu rw'uyu mugore rwamenyekanye ahagana saa 3:30 za ninjoro. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo uyu muryango n'ubusanzwe ngo usanzwe ugirana amakimbirane. Umugabo yaraje, umugore yagiye gushaka ahantu arageze ingurube y'ibyana yari afite. Umugabo aje ngasanga umugore ngasanga abana batete utuntu tudashoboka. Ati shakireka amatemere kuri amufenesi wasko, ati mbihera umunsi mukuru. Ate mu mufenesi mu kabiri kugira ngo ahe babana. Amaze kuwutema wa mugabo arinjiye. Yinjiye ngwe bo mu ntame mu fenesi. Bati ngo ahita ashima mutwe ngo he ngo murahuriye ngo murahuriye ubwo ngubwo ahita ngaterura igisate kimwe arakijyana mu cyumba kukibika n'ubwo arakitweretse aho yakibitse umugore ahita atemagurira abana bararyaho nawe baricara barasangira umugabo akomeza kumubwira utuntu ngamubaza ati mundi umufenesi wanjye nkande atari kusajya abana bazabiho bate uzajya ufata imufenesi yose ijyane ku isoko abana be kutarya umufenesi umugabo ngahita nyine umwabubika amaze kubika abana birabacanga barya kakandi ngahita avuga ngo mwese ngo mbabone mujya kuryama ngiye kumva numva akana kari gukomanga aho mameji ntikarame ngo mwiriwe ntiyego ntinibikiriye yete kugenda ninjoro ngo yewe ngo nta mahoro ngo nimutureke bamara apfuye nahise mbyuka niruka natoye nagiye nafashe ikote mpita mbyutsa umwana w'umusore mfite turazana aramperekeza ni hano hirya tuhageze ngiye mva mvuga ngo nje kurira ko wa muntu ari umuvuduko umufashe mpageze narihutiye pe umugabo nsanga arimo aramashamashwa amuhanagura ukuntu agira ate n'amasakiri n'ibiryo ati yewe atarapfuye donatarapfuye agakomeza ambwira ngo ni nk'amahano rwose babungaga ntako ubuyobozi butari bwarageze bubunga bamujyanye nageze hariya nje gutabara nsanga rib yageze ubwo ngo bukahise hagera bagerwe na mukoreye ni igiki kugira ngo atabacika yahise ashyiramo intuza gutya yahise ashyiramo ikamba gutya ati ntabwo ducika nta kuntu waba wishe umuntu gutya ntibangize ngo ducike uyu mugabo ukekwaho kwica umugore we ngo yaje kubihakana ariko abaturage bagahamya ko ari we wabikoze bitewe n'uko ngo hari ibimenyetso babonaga kubera ko ngo uyu mugore yavaga amaraso menshi mu mazuru mu kanwa ndetse no mu matwi ndetse ngo hakagaragara naho ngo yakoresheje uyu mugozi w'umunigisha mu ijosi bavugaga ko ari akagozi ngo gakomeye kuko aha ngaha hari habyimbye naha habyimbye hasigaramo umukato bigaragara ko yanizwe ufite ine Maririyane umwana wo muri uru rugo yababajwe cyane n'amahane se umubyara yakoze yo kwica nyina akavuga ko ngo ibyo papa we yakoze ari amahane akomeye akifuza ko ngo yahanirwa urumukwiye ntazagaruke ngo muri uru rugo nubwo ngo basigaye ari imfubyi njyewe icyo nifuzaga nuko mugeze ahantu afungiye mukabonana n'ababishinzwe inde papa ntabwo yazagaruka mu bantu ibi ni nabyo bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko icyaha nikiramuka kimuhamye yakatirwa urumukwiye yifuza ko nawe yagenda kanagenda agiye ntazanarugarukamo abana n'undi bazarirwa n'undi byakabare nyina nagiye atabikoze yifuza se n'icyuko n'undi wese yabireberaho bakajya batwica uruhoyo ngo gutyo nawe bamuha igihano gikakaye icyaha se uko mwamwishyikiriye se mwamufunga ndumva ikintu cyadushimisha nk'umudugudu wa Giheta kandi cyababaje abantu bose ni uko bamuzana igihano cya yakoresheje akorera uwo muntu natwe bakimukora mu mudugudu aho yakoreye icyaha ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone agerageza kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi ngo tubabaze byinshi ku by'iyi nkuru gusa ariko ntibigeze batwitaba mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye ariko ntibadusubiza mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru kugeza kuri ubu ingo zigera kuri 38 muri uyu murenge wa Musambira ngo nizo zibana n'amakimbirane ariko ngo ziri kwigishwa kuyasohokamo kuri ubu uyu mugabo ukekwaho kwica umugore wa Munizi yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB akaba afungiye kuri sitasiyo ya Musambira naho umurambo wa nyakwigendera waje kujyanwa mu bitaro bya Kacyiru kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma hamenyekane icyaba cyahitanye nyakwigendera nyakwigendera Nyirantezimana Donata Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni aha nindi mu karere ka Kamonyi ndi mu murenge wa Musambira ndi mu ntara y'Amajyepfo.
Iyo ugeze muri satire y'ubucuruzi ya Kayonza iherereye mu murenge wa Mukarange uhasanga abana bato bataye ishuri ikibazo ababyeyi bakomeje kugaragaza ko gihangayikishije muri iki gihe cy'ifungura ry'amashuri ni mu gihe ku rundi ruhande abataye ishuri mu bihe byashize nyuma bagasubizwa kwiga bibutsa urubyiruko kureka kwiyangiriza kandi bafite amahirwe bagahera ko basaba ko basubira mu ishuri n'uwo bibereye imbogamizi akabasha kubegera bakamufasha nkuko abudrikari mu murego na mugenzi we babitangarije umunyamakuru wa BTN TV urubyiruko nuko rwagaruka ku ishuri kugira ngo ruzabashe kugira ejo hazaza ibyiza leta yagiye inkorera nange ndi mu bana bari barataye amashuri bitewe n'ibyiza leta yagiye inkorera nange usubira ku ishuri nari naracikirije amashuri ngeze mu wa gatanu njya mu kazi gasanzwe nkazajya mpembwa amafaranga y'inyica n'ikize leta inkorera ubukangurambaga usubira ku ishuri ndiga ndasoza njya na university ndarangiza binkora ku muta nk'imyaka itatu usanga gusubirayo bimugoye ariko turamwigisha tukamubwira ibyiza by'ishuri nejo hazaza ishuri cyo rizamumarira akabasha kubyumva tukamubwira n'amateka yacu icyo nabwira abana bo mu gihugu hose hirya no hino nabashishikariza gusubira ku ishuri kuko ishuri bashobora kubonera ubumenyi kandi ubwo bumenyi nibwo bukoreshwa mu buzima bwa buri munsi ugasanga umwana abashije kubaho neza nyamara igihe ataye ishuri nta buzima bwiza na buke ashobora kugira uretse kuba yajya mu ngeso mbi zishobora kumuviramo izo ndwara se urupfu ni byinshi umuntu ashobora kubona igihe yataye ishuri ariko nabashishikariza cyane cyane kuba basubira ku ishuri ndetse nabo badafite ubushobozi bakaba batugana tukabashakira ubwo bushobozi ariko mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu abana bata ishuri bakirugwa mu mujyi bazerera umukozi w'akarere ka Kayonza ushinzwe uburezi Innocent Ntaganda yavuze ko hari gahunda nyinshi zateguwe zigamije gusubiza aba bana mu ishuri ngo nubwo haba harimo n'abaturutse mu bindi bice bikikije akarere ka Kayonza cyane cyane Rwamagana na Gatsibo urakoze cyane ikibazo kiragaragara ariko uko bimeze ubu ngubu ntabwo ari nka mbere ubu ngubu byatangiye kugenda bigabanuka cyane kubona ko twatangiye kugenda tubona abafatanyabikorwa mu mpande zitandukanye cyane kugeza ubu ngubu amakimbirane mu miryango niyo yiganje bituma abana mu bana benshi tugenda tugarura mu ishuri twakoreye na identification usanga ikibazo nyamukuru ari amakimbirane ari mu miryango ariko nk'uko leta y'ubumwe cyangwa se gahunda ya leta iriho yo gushyira abana bose mu ishuri ababyeyi turabasaba ko bakohereza abana mu ishuri mu by'ukuri kuko nta kiguzi gihari kugeza ubu ngubu umubyeyi icyo asabwa mu mashuri abanza ni uruhare rwe rw'amafaranga 975 nayo yo gufasha ku kintu kijyanye n'ifunguro hanyuma mu mashuri yisumbuye naho amafaranga ni makeya nta kiguzi gihari ni abaturage cyangwa se ababyeyi bunganira ku kintu kijyanye n'ifunguro ku ishuri kimwe mu gikomeje gushyirwa mu majwi nk'ikibazo gituma abana bata ishuri hakaba harimo n'amakimbirane mu muryango atuma abana bahunga imiryango bakajya kuzerera mu mihanda Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba Nyiransabimana Vestine na bagenzi be aba n'abavuzi gakondo bavuga ko nyuma y'igihe bahagaritswe kongera gukora ubuvuzi gakondo ibingo byabagizeho ingaruka zitandukanye nk'uko babivuga mu minsi ishize baradufungiye twagize ingaruka nyinshi cyane hari benshi bahuye n'ikibazo cy'inzara kubera yuko babafungiye nanjye mfite abana ndera b'impfubyi nanjye nagize ingaruka kuko amafaranga nabonaga ngo mbe nabasha kubatunga ntabwo byabashije gukunda kuko hari byinshi narimo mbonamo amafaranga kubera ko badufungiye ntabwo leta yaba yagufungiye ngo ujyeho ushyireho itegeko ngo ukore kandi bidakunda burya bavuze gakondo batanga imiti kandi kagirira abantu akamaro kuko barakira barahari benshi cyane bakira abasha no gutanga ubuhamya ko imiti ya gakondo ibafitiye akamaro ku bw'ibyo rero barahari nk'uwa umurwayi wabashije kurwara hanyuma rero hari umuti wamuvuraga ntawubone urumva ko rwo yahuye n'ikibazo nawe bitabana bane biga ku ishuri
kandi ishuri harimo ishuri ngenda ndiha 120 nta handi hantu navana gifaranga naho ngaho ubu kuvanga mu rawundi rashaje ndicaye ntacyo ndi kubasha gukora barasaba leta kuba yabafasha bakaba babakoresha amahugurwa bakaba babaduhorera bakongera bakajya mu kazi ngo uko biri kubagiraho ingaruka zigiye zitandukanye turifuza ko leta ubwayo yadufasha ikareba ikibura kigakorwa niba ari imiti kuko itujuje ubuziranenge bagashaka uburyo uko badushakira amahugurwa akatwigisha iyo miti kuzuza ubuziranenge ariko tugakora turifuza ko byakwihutishwa kugira ngo natwe abarwayi bacu duhura nabo babashe kubona serivisi nziza kandi nzima tukaba twasabaga rero nk'abavugizi cyangwa se abayobozi bacu kuba batugererayo bakatubwira ibisabwa tukabikurikiza kugira ngo natwe tubashe kuba twakongera gukomorerwa gukora ku ruhande rwa Nzabagamba Marita Zari umuyobozi w'ikigo cya Enapo gishinzwe gukora ubushakashatsi ku bimera bivura ndetse no mu kubitunganya mu buryo bwujuje ubuziranenge bavuga ko bari barateguye amahugurwa gusaga kaza guhagarikwa ndetse yari yanatangiye nk'uko yabitangaje amahugurwa twateguye aratangira ageze hagati abakozi ba Ribu baza kutubaza ese amahugurwa mwateguye mute mwabigenje mute turabasobanurira nyuma yaho tubona haje abakozi ba FDI badusobanura ko ngo amahugurwa atemewe kuko ubusabe bwacu batabwemeye ariko urebye ibarwa badushubije ntabwo arimo guhakana ayo mahugurwa ahubwo arimo kuvuga ko bayateguye no kuvuga ngo twebwe rero dushobora kuba twaribeshye kuvuga ko baduhakaniye kubera ko badusubije bavuga ubusabe bwacu twasanze rero hari abayo kwibeshya ku mpande zombi ubwo ntabwo bigeze batwandikira baduhakanira ngo amahugurwa arahagaze kandi natwe twabifashe nk'aho baduhakaniye umukozi batigeze bahagarika amahugurwa yacu abo turimo guhugura n'ubundi baje bafite amatsiko kubera ko abenshi barafungiye kuko imiti yabo itujuje ubuziranenge imiryango yabo ifite inzara baranyotewe bari banyotewe kumenya ngo ese twanyurize nzira kugira ngo ikibazo turimo tukigubotore dushake ya miti yujuje ubuziranenge dushake ibisabwa ni nirwo rwego twari tubahurije hamwe kubera ko umuntu umwe ntabwo ashobora gukora umuti ngo awugeze aho ubona esimaka ari umuntu umwe ntabwo byashoboka ko birahenda cyane ubu rero twari twahurije hamwe kugira ngo barebe uburyo bazishyira hamwe bakikusanya kugira ngo bivane mu kibazo bafite cy'inzara imiryango yabo irashonje kubera ko bafungiwe nyuma y'uko ubuvuzi gakondo buhagaritswe bamwe mu babukoraga bavuga ko bamwe mu babaganaga bakeneye serivisi batanga nabo batakizibona akaba ariho bahera basaba leta kuba yabafasha bakabwirwa ibisabwa kugira ngo yabakongera gukora ndetse banafashe bamwe mu babaga bafite ibibazo ngo babaganaga Ngendeje Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu bice bitandukanye by'igihugu.